Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muvandimwe arabaza kwase nze akibagirwa hanyuma yakibuka akongera agakomeza akanoza ibyo ari gukora yarangiza akongera akibagirwa agakomeza agasari akibagirwa na sijida tusahau esa bigenza ati alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Nta gushidikanya ko urujijo no kujijinganya no kwibagirwa no kuvangavangirwa n'ibitekerezo mu gihe cy'isengesho ibyo ngibyo ari ingamba za shitani kandi akaba ari n'umurongo wa shaitani ikura umuntu mu isengesho rye ikamurangaza kandi ikamubuza uburyo mu gihe cyo gusenga kwe bityo ntabashe gutekereza ku isengesho rye cyangwa se ngabashe kugira ukwibombarika no kwiyegereza Imana mu isengesho. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yabajijwe kuri icyo kibazo ubwo umusahaba yazaga akamubaza ati ya Rasulullah inna shaitana qad hala bayni wa bayna salati yalbisuha alayya famadha af'al. Avuga ati intumwa y'Imana shaitani iranyivangavangira mu isengesho ryanjye ikarivangavanga ikanyibageza ibyo ndimo ikankura ku murongo nzakora iki. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam iramubwira iti uwo ni shaitani witwa Khinzab. Intumwa y'Imana iramubwira iti fa idha ahsastahu nuramuka wiyumvishe ko ibitekerezo bitangiye kuza kukuvangavanga ati uzacire ibumoso bwawe gatatu uzavume ibumoso bwawe gatatu hanyuma wikinge kuri shaitani hanyuma uvume ibumoso bwawe gatatu. Aha ngaha ni gihe nta muntu uhagaze nk'umuntu ari gusenga wenyine ariko hari umuntu ntago wavuma muri urwo ruhande rurimo umuntu ahubwo wakikinga ku Mana muri mu isengesho ryawe hanyuma ukaguma ugasari. Kuba wakibagirwa inshuro irenze imwe mu isengesho ibyo ngibyo ntago byangiza isengesho kubera ko ushobora gusari ukibagirwa sijida bwa mbere ukayibuka ukayikora ugongera ugasari ukibagirwa kwicara tahiyatu hagati ya rak'ebyiri bakakwibutsa wagera ku ya gatatu ukicara ugatora salamu bakakwibutsa ukongera ugahaguruka ugasenga iraka ya kane nayo wayirangiza ukibagirwa sijida tusahau nabwo bakakwibutsa ugakora ya sijida tusahau hanyuma ugatora salamu. Kuba umaje gutora salamu ntago bikuraho sijida tusahau kuko icyubamo cyo kwibagirwa intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yagikoze mbere yo gutora salamu inagikora nyuma yo gutora salamu bityo iyo utoye asalamu wabigambiriye ko uragikora nyuma ya salamu ntacyo utwaye unayitoye wowe ibagiye ko utagikoze kandi ugomba kugikora mu isengesho ryawe ryabonetsemo impamvu za z'icyo cyubamo icyo gihe iyo umaje gutora salamu urongera ugakora izo sijida ukongera ugatora indi asalamu imwe y'iburyo hanyuma isengesho ryawe kubasha bw'Imana iraryakira ari nako nanone kandi ubabazwa n'ibyo ngibyo bikubaho uniyegereza Imana unayisaba unayitakambira cyane ko iguha kwibombarika kuko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yavuze ko mu bya mbere bizakurwa muri umma bizakurwa mu bantu bazakurwamo ukwibombarika al-khushu'u bazakurwamo ukwibombarika kugeza ubwo umuntu azagera ku gihe yinjira mu musigiti umusigiti wose ukaba urimo gusenga ariko wose utazi ibyo urimo nta n'umwuzi ibyo ari mu isengesho rye abantu bashobora gusenga ari ijana basohoka ukababaza uti imamu yasomye iki cyangwa niki cyabaye mu isengesho ugasanga nta n'umwe ukizi kubera ko bose bari bahuze kandi barangaye ibyo ngibyo ni ibigeragezo byo mu bihe bya nyuma. Dusaba Imana ko yaduha gushika mu isengesho ryacu igakangura imitima yacu ikariturinda shaitani kandi ikaduha no gukora ibikorwa byakirwa wallahu a'lam.